ubu ntiyari yarabuye ati kabisa ati ndabona rwose ashishikaya ririmba rero ni ibibarizwa igihugu birumvikana hariya iyo bayiteye buri muntu wese ari ukuntu yumva urumeza ruzamutse ibitekerezo turagenda tubicishamo amaso tunababwira abafatanyabikorwa bacu ariko reka sidiq dutangire twinjire mu mukino ubusa ku busa hagati y'ikipe y'igihugu y'u rwanda amavubi ndetse n'ikipe y'igihugu ya nigeria umukino wabereye kuri sitade amahoro mbere na mbere umuntu yatangira ashimira abanyarwanda ku kubwitabire baragerageje kuza kuko hari impungenge ko abantu bashobora kuba bake cyane bitewe n'aho umukino amasaha umukino wabereye cyo ni kimwe mu masaha umukino wabereye umukino wabaye ku munsi w'akazi saa cyenda akazi kaba kakomeza mu rwanda kaba karimo karakorwa birumvikana yuko kuri ayo masaha kubona ubwitabire buhagije kuri sitade yakira abantu hafi ibihumbi mirongo ine na bitanu buri wese yarafite izo mpungenge yo kuba mu by'ukuri se ubwitabire buraza kuba buhagaze gute kuza kugeza ku masaha atatu mbere y'umukino aho ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru twabonye ribwira abanyarwanda yuko wabasha kugera kuri stade amahoro ashobora kwinjira cyane cyane mu gice cyo hejuru iryo tangazo naryo ubona ko ryaje rikerewe ugereranyije ni n'uburyo abantu baba bifuza kureba umukino kuko ni yari ekipa y'igihugu y'amavubi abanyarwanda bari bakumbiye kubona bimaze iminsi yitwara neza yewe no kubona n'uwo twakinaga ku munsi w'ejo ni nigeria ni nigeria ni nigeria ya basitari nigeria y'abakinnyi bakomeye icyo kintu cyo mu by'ukuri abantu bose bari bafite izo mpungenge ariko navuga yuko buri munyarwanda aba sportif ku munsi w'ejo baragerageje kuza ntabwo stade yari yuzuye ku rugero fulwe ijana ku ijana ariko twari duhari nge navuga ko nk'urugero rwa mirongo itandatu na gatanu mirongo irindwi cya mirongo irindwi na gatanu ku ijana stade yari irimo abantu nka bamwe mu babonaga yuko abanyarwanda bagerageje kuboneka bagerageje kuza kubushyigikira ikipe yabo barangajwe imbere ya nyakubahwa perezida wa repubulika abanyarwanda urabona ko bari bahari ugereranyije n'amasaha navuga ko amasaha y'umukino n'umunsi w'umukino byari ibintu bigoye byari ibintu bigoye baragerageje pe ku munsi w'ejo hari ibice bimwe na bimwe wenda bitarimo abantu ariko si bari benshi ariko sitade kazima irimo abantu biba barabona ko abantu bari bagerageje kuboneka abantu bari bagerageje she ni ikintu cyiza ntekereza ko twanaboneraho gusaba ababishinzwe n'abashinzwe ikipe y'igihugu kureba uburyo ubutaha uyu mukino cyangwa ikipe y'igihugu igiye gukina abantu bakwirinda gufata amasaha ejo wabonye ko abantu benshi byarabagoye abava mu mirimo birukanka uh, baza kuri stade ndetse uh, n'abantu kwinjira bituma bakererwa kuko nko ku munota nk'uwa cm wa kumya nibwo twatangiye kubona byibuza abantu binjiye mur itangazo ryo kuvuga ngo ha, hari igihe muri bwinjirire ubuntu nu, nuko hari mu ngenge iyi ni mesaje ya jili kiriya biragaragara ko hari impungenge ko itakuzura ariko nanone iyo kugira ngo uhorane izo mpungenge uvuga ati hari aho bizageraho nka rekura bikaba ubuntu nyirango washaka tayiminingi n'amasaha meza byahura kuko nabyo biri mu maboko yawe uvuze saa kumi n'ebyiri nabyo biri mu maboko yawe birashoboka ko twabonye ko nubwo koko hari ahantu byagezeho bavuga ngo hejuru ni ubuntu ariko hari aho twabonye n'iparitire vide bivuze ngo iyo bataza gutanga iryo tangazo byo byari kugenda bite byari kuba ikibazo byari kuza kuba ikibazo hari ahantu rwose hagaragara gusa ku rundi ruhande ntabwo ari abantu bake ntekereza ko kuri sitade yakiriye abantu ibihumbi hafi mirongo itanu amakuru avuga ko ari hafi mirongo itanu mirongo ine na bitanu rwose ngo birarenga birashoboka ko nk'abantu bihumbi mirongo itatu muri rusange bari bahari ndaviba waramutse neza birashoboka ko abantu bihumbi nka mirongo itatu bashobora kuba bari bagezemo mu mibyizi ku wa kabiri saa cyenda ntabwo ari ubwitabire bubi umuntu yashimira abanyarwanda kuba ku munsi w'ejo baragerageje kuba baboneka abo muri federasiyo ntabo ntabwo babihakana ntabwo bahakana ko koko harimo uburyo bumwe byari bigoye ubutaha bazagerageza ngo barebe ko umukino wa bene dushobora kuba twakira amasaha meza buriya iyo ufite amakuru aba ari icy'ingenzi ubifashamo abandi kuko nk'uko mwabivugaga bari impungenge twabibonaga natwe ntoya nsi ntitwataye akazi hamwe mwihereyeho mwataye akazi kubera iki ku bo dukomeye ikanabo ndavuga mu nzego zitandukanye shehe ngira ngo intangira abazaniye itangazo babwira ngo dukoreshe igishoboka cyose saa munani n'ibindi tube turimo naho nahongera ngo na na sanisire twazamukiyemo wabibonaga urumva kiriya kizu ni kinini habamo kuyoba habamo kuyoboza umuntu arinjiraga kubitana n'umuryango atagomba gucamo n'ibindi n'ibyinshi baravanye iyo bayobye yanafashe muri kane sinarenza ahongaho icyo ni uko tumaze kumenyera hariya tugira amahirwe uko inzira yacu ibirise kirize byibuze icyo naje kumenya ni uko akenshi federasiyo yihitamo ni nako itanga poropozo kuri ntuza ku matariki babahaye kuri kafu eee kafu yo akenshi ni ibintu bikikurikirana ariko ibyinshi biba biri mu maboko ya memba faga federesheni izo memba federesheni yacu rero icyo yakoze ni uko the beginning iyo gahunda ya saa kumi n'ebyiri kuko nabo barabizi bazi neza ikima imaze gukora bazi ko byari mu mibyizi ariko buryo iyo bimaze kugera mu maboko ya federasiyo babigeza kuri sitafu tekiniki y'amavubi babigejeje kuri staff tekinike ku mutoza uburyo bwe yabihisemo nta muntu ubizi ariko nta mahitamo ye iyo ko izindi ni mace muzazishyire saa kumi n'ebyiri ariko ni gerenda yishaka kuri saa cyenda genda yishaka saa cyenda ku zuba sinzi nziza uretse ko n'izuba ejo nabonye bunye twaragize amahirwe ntiryari ryinshi n'akavura kabanje kugana mace itangiye sipesifikari saa cyenda nibwo nshaka babanza no kuyigaho nyine bati se urabona saa cyenda ati kuri buriya bwatsi nigeria ngenda yishaka saa cyenda nabonye karindiriye yayo ko izakina itariki zirindwi ndayishaka saa cyenda iyo byagezeho rero ntarebye udashobora kurenzaho so ni ko gufata iki cyemezo cya saa cyenda ubwo ndavuga ku isaha gusa ariko ntabwo bikuraho yindi oruganizasiyo kuko burya mace ikibazo cy'isaha gusa twabonye ari fagiteli nyinshi umuntu yagenda anakosora kugira ngo binaryohe kurushaho so nashakaga kubaha iyi foromasi ya saa cyenda gusa birashoboka arakoze david mutoza ashobora kuvuga ati wenda nibyo mfitemo inyungu abayobozi ba federasiyo ku munsi w'ejo bavuga ko hari tumwe tutagenze neza nagize amahirwe yo guhura nabo mace irangiye perezida na sekirotire generale hari n'ibindi na perezida avuga ko barabireba bakabona ko hari ibibura kuri ekipi nabo bari gushyiramo imbaraga baticaye ubusa barakurikira barumva icyo abanyarwanda basaba mu ngeri zitandukanye hirya no hino icyo niba ari umutoza cidique che ndumva ku ruhande rumwe umuntu ashobora kubyumva mu minsi ishize hari n'igihe naryaga buriya n'imikino nyinshi twakiniye i nyamirambo abatoza bavuga bati dukinira kuri tapi sentitike imikino ya shampiyona abakinnyi bacu benshi dukinisha mu ikipe y'igihugu ni ab'imbere mu gihugu turifuza gukina i nyamirambo niho biborohera kuruta kuza ku bwatsi bw'iremera ibyo bintu murabyibuka byabagaho pe mu bintu bitumye amavubamo ari igihe kinini atagaruka kuri stade amahoro muri kompetisiyo n'icyo kintu cyaciyemo dufite amakinnyi mirongo inani ku ijana ibyo gihe nka mirongo inani cyangwa mirongo icyenda ku ijana bakina imbere mu gihugu bakinira kuri sentitike yego murabatwara ku bwatsi biratugura urumva nubwo nyuma yaho na kafu yaje gusa nkaho ibisubiramo bitewe nuko uburyo itayivivuye ntago yayivivuye ku rwego rwa fifa n'ibindi bikangombwa ko abantu bimukiri huye ariko iyo fagitire bayigenderagaho ngo idufashe bayigenderagaho yaho wenda umutoza afite impamvu zeshef wabyumva ati niba nigeria ikinkinyeri ku wa gatandatu nijoro ikaza ku cyumweru ntiyikore n'imyitozo kuko bari bifuje gukora imyitozo ku cyumweru bagera hano batinze birabagora Ku wa mbere bakora imyitozo yonyine yo gusura ikibuga ntibari gushyiramo imbaraga ndeka mbashyire ku wa kabiri saa cyenda wenda ndatekereza ko barabasa nkaho bakina niwe mugorora buri muntu wese nyirabajage urabizi turagenda umuntu wese iyo ari iwe akoresha igishoboka cyose nk'urugero muri muri y'iribiya iryari rya ijambo rya mico hegwa ku masaha abatoza ni bo mpapuri rya rijambo rya mico ngo dukine saa kumi n'ebyiri sibyo yegisipetingaga ko abafana ntibava gusari yasaha ya nimugoroba abashakamo ku buntu binjire federasiyo yabaje no gupapuza igiciro ivuga ngo abato abantu bakumbuye ikipe y'igihugu kuva kwa mico ati no we ibyo ntabwo mubimbwira nkene sitade hano abafana bansounike e yabonye nabakeyyaafite rimwe na rimwe nyine hari uburyo umutoza mu rwego rwo guprepara amace agira ijambo riremeyeso ifoku cyumva dufite umukino wundi kigali tak cumi n'shanu z'ukwezi kwa cumi bizaa ari kuwa kabiri uwo ngowo yamaze kubemerera nyuma yo bakoreye debaya saa 9 byose bigomba kurebwahowyo kubemeea saa cyenda za nigeria mm. yo kuba icyo yaje kubabwira ko izo izindi eben ibeia saa km amasaha ashobora yabukorohera abantu icyo ni kimwe ku rundi ruhande turinjira mu mukino kuko byabaye imbere y'umukino mu byo kuri federasiyo ishyira imbaraga mu kumenyekanisha uno mukino no kuwutegura neza hakiri kare kuko ejo twarabibonye ko byaragoranye kwinjira muri sitade urumva nakubwiye nyine ukurikirana byinshi ugahita ubona nyine ko harimo amakosa ibyo ngibyo reka ikosa umuntu ajya kuri ikosa kuko ubona ko hari igisubizo cya riticyo hari icyagomba gukorwa kiruta riticyo iyo ugiye mu cyo bita ngo ni kamarayizashoni ukareba poromosiyoni ukareba fizi ukareba ibintu byose bitandukanye bisabwa ubona ko wayi dereze direyi mu bintu byinshi mu gufata ibyemezo urabona ko bifite n'impumuro na cyo ikindi cy'abanyamahanga kuko imutinda gufata ibintu wayi areyi dereyi aho umupira w'amaguru mwaba mufite ofisi ya gatatu se mu konsi leta tutaramenya nayo itinda gutanga igisubizo niyo yabihariye ariko ukabona ni buriya ibintu byose uburyo biri da kenshi bitewe na n'imiyoborere y'ahantu she iyo abantu bakubwiye ko umukino uhari kuko kafe ikintu yakoze na fifa baduha karindwi y'umwaka umwe mbere ibaze mu kwa gatatu tuzu amatariki ubu ni gute ushobora kumbwira mu kuwa gatatu ko utaba uzi uburyo uprepara ibintu mu buryo bumwe n'ubundi umugoma gato ufite n'ukofederasiyo mu minsi ibiri yakoresheje bashaka abaterankunga hari ahantu bakwiye kenzi miliyoni Imagine ufite amezi ku buryo n'ibigo bitandukanye byababwiraga ngo mwatugezeho kare ko dushaka gucuruza natwe ndabona aho abantu benshi bari babaye bategwariye mwatu ubuje nawe yo gucuruza imbere ya bosari uru umva ni ukuvuga ngo ubwanye wumve ibyo mwishe birimo reveni yuzuye murazwi yihombesheje gufata icyemezo mutinze bihombesheje ibindi mukeneye ayo mafaranga ntabwo bikubafasha muri fungisino ya buri munsi urumva mukeneye ikigega cyo kwihaza kandi uwihaje fayinanshari n'ibyemezo biramworohera rimwe na rimwe isi iracuruzika neza kimwe mu bintu bya aho yareba na macu ubwayo twa kinagana n'andi nta ngeriya ubwo wabaga ko nta pariti yabacuruza kubera ko desize iyi mu gufata icyemezo kuri purayisingi murasirikiriza purayisingi hirya no hino ese wu byaba ari bibiri byaba ari igihumbi ese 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 iyo ntuza iyo ntuza iba irimo ako kantu k'akaziga ko kwizengurukaho mu byemezo no kwihutisha imyanzuro ituma abantu bafungura paje ngo bajye ku yindi birebeho neza cyane kubera ko federasiyo murimo kurangwa na direyi mu bintu byinshi kandi bigateza ingaruka nyinshi cyane ijambo direyi impamvu isura inye muri arizi namwe champagne nari nizitangira mubibona ibyemezo by'ibi kubibona ni ikibazo ibi byo kuzunga ajya hanze naze byatinze ekwipe y'igihugu byagenze gutya byatinze iyo direyi mwayikuyeho bishingiye no mu kwihuta gufata ibyemezo kuki aho hantu habamo ubutinde nizo ngaruka z'ibyo murimo kuganira harimo byinshi harimo byinshi aho hantu ngewe hari ikintu maze kubona aho federasiyo tujya tubona izi macu nk'izi ngizi ariyo yazifatiye mu ntoki usanga abakozi babo aribo babikora nicyo kintu gihari urebye urebye uburyo ahandi ikipe y'igihugu n'umupira aho umupira ugeze iyo twumva ko hari ahandi hajya kugishwa inama cyangwa bigatinda biratangaje uyu turi kureba uyu ari kumwe na we ni perezida wa nigeria football association ari haji burahini musagu yageze imbere hano aramubwira ati nige muyobozi w'amacita ati tuganire ati ndifuza ko nafasha ati birashoboka kubona ko ntageraho nkorana nabo aramubwira ati kibazo ati birashoboka twaganira na nigeria wayambika undi aravuga ati reka none ubu ngubu uhereze business card tube tuzakorana ariko impamvu wenda hari indi videwo inamwerekana ari kumwe n'abandi ba macita ku munsi w'ejo bari bahari nanatunguwe no kumva ko ibikoresho by'ikipe y'igihugu byabafana byahageze biryamye i remera abantu bada babuze uko babona imyambaro ko ku munsi wa nyuma ku munsi mu minsi nk'ibiri ngira ngo ni wa mbere natangiye kubona abantu bavuga ko hari iduka rimwe mu mujyi wa kigali rishobora kuba ryabonyeho iyo myenda ariko hejuru abantu bose bavuga kugira ngo ati ku cyo gutya kandi umwambaro uhari ikipe y'igihugu wawubona aha ngaha naha ariko byaratinze nyine kuza nabyo ni akantu gato umuntu ashobora kuba yakwiyongeramo hari uburyo ubona ko ibintu bisa nk'ibigendamo gakeya nicyo twavugaga ejo de zirembo na buke harihari urabizi ko niwe uhagarariye masita hano ku mugabane wa afurika ari kumwe n'uyu muyobozi uriya musaza turi kureba akaba ari we muyobozi wa masita nabyo byagakwiye kuba ari byiza binasa neza n'iyo myambaro ikaba yaboneka harimo twinshi two gukosora mbere y'umukino ubwo federasiyo ivuga ko ibyemera kandi harimo ibyo kongeramo imbaraga reka wenda twiye gutera amabuye cyane twizere ko nekisiti gemu kuri benin bizaba byiza kurushaho nawe ku munsi w'ejo ijambo rimwe ijambo rimwe mbere yuko tujya mu kibuga rikomeye ririmo aho ubwo nshinge ni uko cyose dikeri yibajeje si byo ni ibintu bibiri bikomeye bikeneye gukemurwa niba bikemura nta n'ikibazo bazagirana n'abantu mwige kudesantarariza mwige kwawutsosinga nta kindi pe se we kuvuna umukozi wa federasioubwo afite n'impapuro nyinshi mbere ye ariko kuri mac agomba kuzana baji nyinshi outsoce decentralizeejoni wo muti wonyine bwaabana alfonsi inshuti ya sg n'abayobozi bwana marcel ndetse na ntuza na na richard <muchilisky> mwe muri ku ruhembe hariya hejuru outsoce from people bashoboye ibyo bintu kuko federasiyo twabibonye ko sitade amahoro nubwo muvuga ikibazo cya mikoro miliyoni ijana yaziguha wahasosinze kure kuri mirongo ine ntacyo bigutwaye landi hawu tu de no mu bakozi banyu si byo mumenye muti tubafitiye icyizere mugende mukora ibi n'ibi n'ibi ibyo bintu bibiri byavamo paje mirongo itanu ariko n'imwe muri ejo byaragoranye kandi ubona ko byose bifite wenda kuri ibyo byose bitateguye hakiri kare abanyamupira bamwe twahuye rwose harimo uwambwira ati kuva natangira kure umupira nibwo bwa mbere ngeze muri stade bingoye birambabaje atuma ukareka ikipe y'igihugu na nimba agakubuza kandi anafite uburyo bwo kubyinjira iyo wumva rero amarira y'abanyanijeri aba yaguze amateke mu mabogisi amwe ya miliyoni nta kintu basanzemo cyo kunywa no kurya

natwe ahantu twari turi muri pariti y'abanyamakuru uziko nayo niyicariye hafi y'abandi bihumbi mirongo itanu si ibyo nahamya nashidikanya ko kuri iyi nke abana b'abakobwa baba basirivaga hariya uwari ufite tikeye wese bamuhaga icyo ashaka si ufite tikeye ufite tikeye ufite amafaranga ye si ibyo wari wicaye muri sitade yego si ibyo kuko hari abantu ntati kirimo icyo kurya n'icyo kunywa muri stade yari ihari urabyumva ariko ibyo kurya n'ibyo kunywa byari bihari ku muntu ushaka kubigura uwo muntu yabikubwiye se wabajije kuko impamvu birashoboka wenda ashobora kuba yabimubwiye sidiq ikibazo cyaba gihari ni iki ngiki ngewe ntabwo nawe nicaye muri izo bogisi kandi ni vivi ap aho twari twicaye hasi muri rubanda hakurya inyuma yaho nawe ukambutwa habone ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo mubwira kuko ategereje kuko hari abandi bari mu mabokisi niko tugomba kubona ibyo kunywa ubundi bakagomba kubona ibyo kunywa abashatse no kuntumira urumva ndavuga ntishaka bitewe na buryo ntuza yateguwe kare natinze nageze hejuru hari ubwo buri bigoranye uzi baje twari dufite izo arizo urumva banambwira nyine ko ndimo guhomba iki

igihe nicyo nashaka kugura nacu bya kugeraho igishoboka kugeraho sidi biranashoboka ko banabibura ntagitangaza kuko harimo nabo kwinjira byanagoye bamwe baranivumbura baragenda kubera iyo organizasiyo kandi icyo twabonye harimo ngewe wambwira ati nari iby'ibirumbura ntabwo bishoboka ndakatandagenda afite tikeya ibyo nabyo byabaye, kubera ko kwinjira kuri stade byari bigoranye sibyo iyo tutagira baji z'uko turi abanyamakuru byashoboka ko twari kugera muri stade make yatangiye sibyo twaba tugiye turi ku mirongo twabonaga agakirembo nyinshi abantu bakirembo bavuga bati mu by'ukuri ntabwo bino bintu bimeze neza ibyo birashoboka ibyo rero bigaruka muri ya mitegurire reka twageze ku wa kane geranageze ombaza aba ngaba bashinzwe amatike ko mutari gushyira muri sisiteme umukino w'u rwanda na nigeria ko ari umukino ukomeye bati turacyategereje ibiciro tubone icyo dushyira muri sisitemu urumva rero ku biba byatinze mm. utwo tuntu david yatanze inama nziza mushake imbaraga hanze ya ferwafa ntabwo abakozi ba ferwafa bonyine babikora ngo ashoboreikindi mm. cya kabiri munashyire mu myanya ikwiriya baugomba gukora kuko hari amakosa uh, nagize amahirigo yo kuganira na esgi yambwiye yanabonye kuri bamwe muba mub bagiye bagirira mm. icyizere amakosa yagiye babonaho birashoboka venti nkiyingiyi stadracyaninshya ari imo kugenda bigorana ariko byose bikaba byiza kurushaho kugira ngo umuntu yishimire koko kuza muri iyo sipegitakiri uh, atahe anezerewe amafaranga ye aheshwe agaciro ibyo rero ni ibyari imbere y'umukino byinshi bitandukanye ariko mu kibuga nanone niho h'ingenzi ni naho abantu biteze kumenya byagenze gute twabonye inota gute she nabonaga ibi byo hanze y'ikibuga byinshi wisesekeye mu kibuga rero rika tuze tuhage byagenze gute kugira ngo u rwanda rubashe kubona inota ku kipe y'igihugu ya nigeria ese ni inota twibye se nigeria hari byo kwicuza cyangwa se nah, ku ruhande rw'amavubi hari ibyo kwicuza birashoboka yuko twari no kubona ikirenze inota rimwe